Ngiye kukubwira ku magambo akubiye mu ndirimbo y'umuhanzi Ice Cube yagiye hanze uyu munsi. Ni indirimbo afatanyijwemo na Killer Mike ndetse na Busta Rhymes. Izina ry'iyo ndirimbo ni Egomaniacs, ariko ndakwiseguraho kuko amagambo umuhanzi Ice Cube akoresha yandika, ntabwo kuyashyira mu Kinyarwanda yose byaba ari byiza, ndagenda ngenekereza. Iyi ndirimbo itangira itya: "Mwebwe mwese bakobwa, ndizera muzi uko tubikora. Uko niyumva niryo banga wakoresha, kuko njye intwari yanjye yari umunigga wari ufite uko yibona, kuko niwe wampaye impano yatumaga mbwira abarimu ko njye nakuze, kuko imirongo yanjye nandika iba iryana mu matwi mu buryo bwa hip hop. Nabikoze ari bitoya, ariko biza kumera nk'uwibye muri banki. Bityo amafaranga namara kuyagira, nkamarana namwe amajoro arenze 3. Mwa bakobwa mwe, murabizi ko iyo ndi mu mukino ntajya mpindura imyambarire yanjye, kandi iyo nambaye imyenda ya marque za Vogue na Rose, muba muzi ko tugiye kujya muri studio, kuko ibyo nibyo bizangira umunyamwuga, bikampa ubushobozi bwo kugura inzu ndetse no kubagura. Mwa bakobwa mwe, ndabizi kandi ko iyo mbabwira gutya muba muvuga ko nikina. Basore banjye, mbabwira ko turi kumwe 4 kuri 4, nubwo mufite amasura abiri y'indyarya. Ariko mana, ni gute mpora mpinduka? Urabona nk'uyu musore mana, akarimi ke karimo umuriro, ibivamo byose birasenya. Igituma ngiye kubabwira, ntago ari izi njyana za new school zaje baba bavuga ibyo ntazi, kuko murabizi aho twabanye kera, njye singendera mu bintu nk'ibyo. Inyikirizo barabizi ko ariko njye niyumva, abakobwa banjye bose barabizi, murabizi, murabizi niko njye niyumva. Ariko mbere y'uko tubijyamo neza, ndabizi ni njyewe ugiye kuvugaho, niteguye kugutura hasi, wagwa hasi nkaguhagurutsa, bityo bikampa kukujanjagura, bityo abo babebi bakaza kukureba babona waheze umwuka, kuko mu buzima simba nshaka umuntu unesha umutwe akamfata nk'uri mu nzu irimo abazimu, bintwara muri cya gihe cya ba Boyz II Men, kuko baje bashaka guhita babivamo. Kandi nkubwira ngo ushaka kugenda jya umureka agende, bityo abo turi kumwe tugume twijyanire, dufate hagati hagati mu murwa ariho tubikorera, ureke ibitampaye agaciro wumvishe muri za lollipop. Nkwibutsa kuko niyumva ari ryo jambo ry'ibanga ryanjye, nkaba ngusaba gutekereza kabiri mbere y'uko ugira icyo uvuga, kuko njyewe nica umuntu nk'uwica idayimoni, mba ngendera hejuru. Ese utekereza uri great of all time, uri umwiza wabayeho kurusha abandi? Mubwira n'uriya Curry ni njye wamukoze, Stephen Curry ni njye wamukoze, mbishatse nanamushyingura, ariko ugiye nabi nawe Stephen Curry yakurangiza nk'uko yabigiriye Tom, Dick ndetse na Harry, bityo mukajya mu gituro mukaba ariho mufatirwa nk'abacakara. Ese barabizi ko ariko niyumva? Mu bakobwa mwe mwese murabizi ko ariko niyumva, uko niko niyumva, kandi uko niyumva n'uko nifata niryo jambo ry'ibanga ryanjye. Ku nari ngerageje kuvuga bimwe mu bikubiye muri iyo ndirimbo ya Busta Rhymes, Ice Cube ndetse na Killer Mike. Wakoze kubana nanjye, nawe usaba like na subscribe. Igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment. Urakoze, ugira ibihe byiza.